turabasuhuje mwese abakurikiye Fan Club. Uyu munsi nk'uko mubibona turi kumwe n'umustar, the superstar muri football, fashion no kuri social media. Amakuru Bertrand. Amakuru ni meza cyane, turashima Imana. Yes. Ikibazo cya mbere, 2020 ubu turimo, ni umwaka wari witeze gute, ni umwaka uri kubona gute? 2020 nyiri umuto bakiwuvuga numvaga ari umwaka nyine uzaba urenze, uzaba ariwe bitangaza. Umwaka nyine buri muntu wese yifuzaga kuba yagiramo ngo arebe ukuntu uzaba umeze bitewe n'ukuntu bawuvugaga. Umuntu yumvaga kwanze 2020 izagira ari igisaza, ari igikire cyadanje, ariko dore twayigezemo, ubuzima nyine bugisanzwe. Ariko ntabwo turi nk'aho twari turi icyo gihe twarebora, ariko bitangana n'uko twabitekerezaga. So umwaka rero wa 2020 ntabwo wabaye umwaka mwiza, yaba kuri nge ndetse n'abantu bose muri rusange. Mu buzima busanzwe, mu byo gukina ntabwo ari mubi, ariko ntabwo twarangije shampiyona. Ariko mu buzima busanzwe haje indwara zitandukanye, haje corona ihagarika ubuzima bw'isi yose. Urumva rero ukuntu abantu batekerezaga 2020 nuko bayibonye biratandukanye ijana ku ijana. Uko muje ko kuri shampiyona y'umwaka ushize, shampiyona yatwawe na PFC, kuri wowe ku giti cyawe ni shampiyona yakugendekeye gute nka Bertrand? Waruvuye n'umuvune ku giti cyanjye ni shampiyona yangendekeye neza, ndetse ndamishimira n'Imana cyane. Mishimira n'abantu babimfashijemo, harimo abaganga ndetse n'abakinnyi bagenzi banjye n'abayobozi banjye n'inshuti zanjye. Ni umwaka wangendekeye neza na nko kuri 80 ku ijana. Wakugendekeye neza mu buryo wari witezemo iki, wowe ubonye iki? Nari nitezemo ko ngomba gukina match nyinshi zishoboka, ko nari mvuye mu mvune, nifuzaga ko nakongera kuvunika. Ariko nagize amahirwe shampiyona yanjye nongeye kugira imvune ikomeye, ndetse ngerageza no kwitwara neza na ekipe yanjye, twabaye aba kane. Ni ibintu by'agaciro, ntabwo ari ibintu byoroshye. Shampiyona irimo amakipe menshi akomeye, ndumva ari ibintu byiza cyane byatubayeho. Nanjye ku giti cyanjye nagize amahirwe yo kubona ibitego byinshi biruta ibyo naba naratsinze mu zindi shampiyona zashize. Uri umukinnyi witwaye neza ku buryo umuntu wese ukurikiye shampiyona abihamya. Byaragutunguye? Ntabwo byantunguye, kuko nari nakoze. Nari nakoze ndetse n'abagenzi banjye baramfashije gukora. Burya umupira iyo ufite ambisiyo ugakora cyane, Imana ikakurinda imvune. Hari ibintu byinshi umuntu yakora, ariko agenda hazamo inzitane zitandukanye. Ariko ubungubu ndashima Imana ko ku kigero cya 80 ku ijana nari meze neza. Hope ko umwaka utaha nzarenzaho. Twakomeje gukomoza ku kintu cy'imvune. Buri umuntu wagiye ukunda guhura n'imvune zanatumye kariyeri yawe itakuryohera nk'uko wabyifuza. Imvune biterwa n'iki? Ya imvune ziraza nyine bitandukanye. Ushobora kuvunika mugenzi wawe mukagira contact utabishaka. Hari n'izindi mvune zishobora kwizana bitewe na muvuma ukoze. Ariko ndashima Imana zo kuba naraziciyemo. Burya buri page y'ubuzima iba ifite igisobanuro cyayo. Kuba naragize ibyo bintu by'imvune, hari ubusobanuro bwabyo, hari na experience nagize, bityo bizanamfasha gukomerezaho no mu yindi myaka nsigaje gukina. Ntago bizakomeza kukwicira kariyeri? Urabona atari ibintu bizakomeza? Oya, buriya imvune ntabwo ari ikintu umuntu ateganya. Ntabwo ari ikintu umuntu ateganya avuga ati ino match tugiye gukina ndavunika. Ni ibintu biza, ntabwo ubipanga. Burya nta muntu utegura ibyago. Ariko kugeza ubu umuntu agerageza kwirinda ku giti cye, agakora imyitozo ndetse uko bishoboka. Ariko Imana burya niyo igenda, nimba uri buvunike cyangwa utari buvunike, kandi burya nta kintu kiba kidafite impamvu. Twakomojeho yuko warangije shampiyona uri umukinnyi witwaye neza, bihita bihurira n'uko Mukura ikipe wari urimo yagiye ihura n'utubazo muri ino minsi ya COVID-19, bituma abakinnyi benshi batangira gushaka izindi kipe. Wahise ujya muri Gasogi. Kuki ari Gasogi wahisemo? Ese niyo kipe yakwifuzaga yonyine, nta zindi kipe zakwifuje ari nyinshi? Nk'uko bivuze, niyo Mukura twagiye duhura n'utubazo dutandukanye, ariko nanubwo ari na Mukura gusa, ni amakipe yose muri rusange. So rero kuba narahisemo Gasogi ntabwo ari ukuvuga ko ariyo kipe yonyine yanshakaga, ahubwo nuko ariyo yahuje n'ibyifuzo byanjye. Burya muri football uricara ukaganira n'umuntu mukagira aho muhuriza. Rero kuri Gasogi niyo twageze aho duhuriza, bitewe na gahunda zanjye na gahunda zabo, nibwo nahisemo kujya muri Gasogi. Gasogi ni ikipe ije vuba, umwaka wa mbere muri shampiyona, yigaragarije Abanyarwanda, abakinnyi
bakomeye batangiye kumva yuko bishoboka ko bayijyamo mbere ikipe yari APR Rayon, AS Kigali na Police Kiyovu zikaba ziranga inyuma. Niki kiri kuza kiri muri gasugi gituma kiri gukurura abo bakinnyi nkamwe? Muri gasugi kintu kirimo ni ikipe nziza, ni ikipe ifite intego, ifite ambisiyo ikomeye, kandi ndagira ngo mwarayibonye uyu mwaka kabiri igiye kumara muri shampiyona, ariko imaze guhangara amakipe, yerekanye ko ishoboye, yerekanye ko itaje mu cyiciro cya mbere kubw'amahirwe. So rero bitewe n'izindi gahunda bagiye bafite zitandukanye, ngiye baranganirije babansha kumwombeka, kandi ibyo ni ikipe nziza ifite intego, ifite ubushake bwo kugera ku bintu byinshi. Urumva ko bafite inyota, yaba abayobozi bwabo, yaba abakinnyi babo, bafite inyota yo kugera ku bintu byinshi, kandi nanjye inyota ndayifite. Hari urwego nshaka kugeraho, numva ntaragera, hari ibintu byinshi nkeneye kwiga muri football, ndacyakeneye umwanya wo kubyiga. So niyo mpamvu nakeneye, nahisemo kujya muri gasogi kugira ngo mfate ubwo bushake, yaba abayobozi ba gasogi ndetse n'abakinnyi ba gasogi ndetse n'abafana muri rusange, uwo muhati bafite iryo hangana bafite ryo kugaragaza ko baje mu cyiciro cya mbere apana kubw'amahirwe. Nibashyiraho nanjye nkashyiraho nanjye ubushake bwanjye, numva mfite ku ntego zanjye, numva ntekereza, numva bazamfasha kugera kuri byinshi. Reka tu moving on, navuze yuko uri umufootballeur, uri fashionist. Reka tujye muri fashion. Fashion ni iki gituma ukunda kuba umufashionist? Ni iki cyagupushinze? Ikintu cya mbere cyankuriye muri fashion, ngenda umuntu ukunda ibintu bijyanye n'imyenda, nkunda ibintu bijyanye n'imyenda, ibintu bijyanye no kwambara. So nagize amahirwe rero mpura n'abantu babikora, babasha kubinganiriza, numva njye ntacyo bintwaye. Nawe na company bita Motion yangira yitwa Moses, twarahuye abasha kunganiriza, arabimbwira ati se ko mbona yaba taye yawe, yaba imyambarire yawe, uburyo ugaragara, dushobora kuba twagukoresha muri photoshoot zacu, ukajya upresentinga imyenda yacu mishyashya izaza, ibintu nk'ibyo. Njye numvaga mbere ari ibintu nyine bifite abantu babo babikora, ntabwo ndavuga why not, kuki nagerageza nkareba ku bimeze. Tugerageza rimwe bigenda neza, ndavuga kuki nabikomeza mu gihe ntacyo bintwaye. Ariko hari akabazo k'amatsiko iteka gakunda kunzamo. Abantu benshi bakunze kuvuga ko abafashionist bakunze kuba ari abage, simbizi ntabwo nari nabikorera research nkanjye ubwanjye, ariko barabivuga. Nawe ubibona ute, ubyumva gute? Sha uko kuntu bivuze nanjye niko mbyumva, naye mbyumva ko, ariko njyewe igihe mazemo ntabwo ari igihe kinini, ni imyaka mike, ariko ntabwo ndahura n'izoka, ntabwo ndahura n'abantu bameze gutyo. Njye abo nahuye n'abantu bari mu kazi kabo, bari serious, bafite ibyo bashaka gukora, ni n'abantu bari serious cyane mu biriya bintu bya fashion. Ushobora kuzana imikino ugasanga baragukatiye, cyangwa uri kwica akazi kabo kakubwiza ukuri. Njyewe ntabwo ndahura n'izo kango z'ubuge n'ibiki. Ubundi tuvuge nkawe ku giti cyawe nka Bertrand, hari ubwo bishoboka ko hari icyakorwa ngo ubumuge? Oya, ntagishoboka, ntagishoboka. Ese ubundi umuntu uwuyitekereje azi nkawe nyine yitekereje umuntu abumuge kubera? Ntabwo mbizi, kuko ntabwo ndaganira nabo ngo mbabaze, kuko njye sindiwe, ntabwo nzi ukuntu bimera. Se rero sinjya mfata umwanya ngo njye gutekerereza abantu, buriya njyewe buri wese n'amahitamo ye. Nimba umuntu yarahisemo kuko nabuko biramureba, nanjye mpitemo kwanjye, ariko nimba ari akazi mugakora. Waba inshuti n'umuge? Ntacyo bintwaye, kuko ushobora kuba inshuti n'umuge, ushobora kuba inshuti n'umujura, ushobora kuba inshuti n'indaya yigurisha unabizi, ushobora kuba inshuti n'umunyamakuru, ushobora kuba inshuti n'umukinnyi. Kuba inshuti ntabwo bivuga ngo umuntu ni iki, urumva? Kandi nimba wowe uri umunyamakuru nanjye ndi umukinnyi, nimba turi inshuti ntabwo uri bwongere umunyamakuru. Ndaguma ndi umukinnyi, ntabwo muri umunyamakuru, ariko tuba inshuti. So kuba inshuti n'umuntu ntabwo bivuze ngo mube muhuje ibintu ijana ku ijana, kuko buriya ikintu cya mbere tugomba no kusobanukirwa, ugomba kumenya kubaha decision z'umuntu, kubaha imyumvire y'umuntu. Ntabwo nimba uri umusilamu ndi umukatolike tutazaba inshuti. Oya, uzaguma mu idini ryawe, nanjye ngume mu ryanjye, ariko tuzagira aho duhuriza mu bushuti bwacu, kuko mbere ya byose, mbere yo kuba iki, twese turi abana. Njye rero numva ntacyo byaba bintwaye.
Mbere trawe uko byumva no kuba flexible inshuti yawe ukayubahira ikiricyo nawe ukaguma uburiwe. Nika dukomeze. Hari aka video mperutse kubona sinibuka neza hariho ariko wari uri kuvuga ko nta girlfriend ufite umaze igihe nta girlfriend ufite no gutereta birakugora. Mbere tra gutereta bigugora gute? Kirya mbere nyine nuko arabivuze gutereta birangora kwihangana nago ndi wa muntu ushora kwihambira cyane mu bintu byanye n'ubuzima busanzwe ndihambira nkihambira ku buzima nkihambira ku kazi ahubwo ku bintu byanye no gutereta nago ndi wa muntu nyine wihangana ya mita mbiva mu yongoye cyane umaze igihe kinga niki na girlfriend fit ni igihe kinini kabisa nsigaye ntinya no kuvuga iyo myaka abantu batazancisha mijisho. Mbega igihe ariko rero nge sinzi abantu baba fashionist cyangwa abantu bakunda kugaragara cyane bakunze kuba nyine abakobwa babakunda bakaba banabizanira sinibaza impamvu byakugora rero oya buriya hari ikintu biturukundo umuntu ashobora kugukunda kubera ko uri umukinnyi akaza kugufana ukina mu ikipe nyine ayifana ariko byajya mu buzima bwo hanze ntabwo nubwo ashaka kukumenya numva ubwo mu buzima bwanze wongeye ba Bertrand usanzwe ariko mu gukina aragufana kuba kuri umukinnyi w'ibiki ahubwo ari biza mu buzima busanzwe biba bitandukanye so rero umukobwa w'iki gihe nge experience maze kubona benshi nago wa mukobwa nyine byagaciro wiyubashye mwiza wifunze umeze neza nago wagenda umubwira ngo nge ngo ndo umukinnyi ngo nge nkora ibi wapi nabo ashaka kubimba ushobora no kujya ugasanga naro ibintu by'imipira biza urumva rero niyo mavugira biragora ariko buriya muntu azabi shyiramo imbaraga umuntu arega ubuzima no kwiga umuntu agenda abona icyamugoye agakosora nitubishyiramo imbaraga bizagenda neza. Anyways abahungu bakunze kuvuga yuko umukobwa wawa wabitereteye bigora cyane ko bakundana bikunda kuba ariko nta nubwo ari no ku bahungu gusa ikintu cyitwa urukundo ubusanga wa muntu ugukunda akenshi ntago nawe umukunda nawe wa wundi ukunda akenshi nawe ntago agukunda ariko ku bakobwa bo biba byoroshye ushobora kugenda gutereta umukobwa atagukunda ariko gake gake akagenda kwiyumvamo ariko abajama rero twebwe biba bigoye kugira umukobwa nyine nimba waje gukunda utamukunda biba gake kugira ngo nawe uzamukunde. Reka dukomeze noneho tugiye kuri social media ariko hari ikintu misi nibuka mbere yuko turenga ku bintu by'urukundo niki hari n'ikindi kintu kimaze imisi gitrendinga kivuga ku bintu by'inkwano mariage nyarwanda uburayibona gute uko ihagaze nuko wowe uyivuga iki ngiye maze kubona ejo bundi imibare nabonye y'abantu bari gukora divorce mpamva nanjye datinye ndavuga kabisa ibi bintu ntabwo byoroshye iyo ubonye divorce nka zirya natwe b'abasore bigutera ubwoba bwa se ahantu ndi gushaka kujya ko mbona n'abantu bagezeyo barimo barahunga ariko buriya ikintu ngiye maze kubona experience maze kubona mu buzima buri wese agira inzira imwe akagira inzira dushobora guca mu muhanda umwe gutya kugahura n'ibintu nge simure nabyo hari abagiye gushaka niturebe bari gusa wenda bari gukora divorce hari n'abandi babaye successful muri mariage nge ntekereza ko igihe nikigera cyanyacyo ubukwe buzakorwa nta kibazo icyo nari nkomojeho ntago ari ingo mu kubana ntago ari byo gusa nabyo ni byiza kubimbwiyeho ariko icyo nari mvuze mu gukora ubukwe hari bivugwa ko abahungu impamvu batari gukunda kwiyangaja no mu makwe buragoye busaba amafaranga menshi iki webyo ubyumva gute abro cyakoze ubukwe buragora ubukwe buragora busaba amafaranga menshi bisaba wa mutipe nyine witeguye cyane kuko usanga wenda hari n'umuryango ushobora kujya gusaba umukobwa mu muryango usanga barakugoye barashaka ibintu nyine by'umurengera cyangwa ugashaka gukora ngo uyu nguyu yakoze ubukwe nk'ubu nawe nzakora ubukwe nk'ubu ugashaka guhangana n'uyu nguyu ngo yakoze ubukwe burenze haza abantu benshi afite amamodoka nk'aya nawe ugashaka guhangana nawe kandi urwo rwego utaruriho njyewe uko ntekereza ku bukwe bwanjye mba numva ari hagati y'ubwumvikane bw'umuryango numva aho kugira wenda ntawamenya aho kugira ngo ujye gukoresha ubukwe miliyoni 15 izo miliyoni 15 mushobora gufatamo nk'eshanu gutyo mukorganiza ibintu by'imiryango ugakora umukobwa mugakora ibintu biri simple izi 10 mukazitangiraho mu buzima mugiye kujyamo kuko ni benshi usanga akoze nka miliyoni nk'ubukwe bwa miliyoni 10 ariko yagira mu rugo
amezi atandatu ya mbere kamera neza bakiri inkwano n'ibiki n'abagutwerera ariko ubundi buzima bukabagora ndumva rero ko udakwiye gutekereza ngo uyu yakoze ubukwe bumeze uku nanjye ngomba gukora ubumeze uku wowe kora ubw'ubushobozi bwawe n'imiryango yoroherane nimba koko umusore bakundana n'umukobwa umusore adafite ubushobozi cyangwa umukobwa adafite ubushobozi mureke kubagora sibyo babareke bakora ubukwe cya mbere n'urukundo ibintu ni ibishako ari blague imaze imizi iterwa ngo muri bino bihe abantu bari kurongora bari kugira imana ngo kuba abana ari bakeya ngo nanditse barayinza urukiko bagahita bataha niko nawe ubibona cyakoze nange iyo bare bishoboka nane ari kukora muri kino gihe kuko ibintu byoroshye abantu 15 nago bakunanira kuko ukoresha na kanivetse 15 kabapeza eh nanye 15 ni sawa cyane nibyo byanjye wumva uti ibintu bijyanye n'inkwano uye gukumukobwa ibintu bijyanye n'inkwano ngiye numva ko ari nk'ishimwe buhaye umubyeyi wareze uwo mwana yareze umukobwa kuva akiri muto amwishyura amashuri agira ute ariko burya mu by'ukuri ntago wabona ikintu cyagurana umuntu gusa mu muco wa Kinyarwanda ni nka symbole nyine yo kwereka ko uhaye ishimwe umubyeyi wareze uwo mukobwa ya niyo mpamvu benshi bakundaga gutanga inka cyangwa gatanga amafaranga ariko ni ishimwe nyine uvuga ati enda umubyeyi wandereye umugore neza enda nguhishimwe yeno komifata abavuga yuko n'umuhungu nawe abakwishimwe uko yarezwe ibyo byumva rwo burya umuco ni ikintu gikomeye umuco ni ikintu gikomeye kuba abantu bakira mu myaka ishize baratekereje ko umuhungu ari ugomba kujya guko buriya harimo akantu tu uzareba ari n'imigani y'abasaza bakira bacaga ariko uko ugenda ukuru ukagenda uhura nayo mu buzima buriya hari impamvu babitekereje ko bigomba kugenda uko ariko ubu ngubu buzima nyine urabona ko twageze muri za vision umukobwa numva yumva afite ikofi ameze neza nashyira hazi akumuhungu cyangwa yamuguriza mukwe twagiye ku gice cya gatatu kiranga Bertrand social media kuki ukunda social media cyane nyikunda ngenda yikunda cyane kuko n'ahantu ushobora kugaragariza ibitekerezo byawe cyangwa ushobora kwereka abafana bawe cyangwa abakunzi cy'abantu batandukanye batazi uriwe ukabereka wenda ubuzima ubayeho gusa nanjye nisanze mbona ari ngombwa kwikoresha kuko buriya ni ikintu cyiza ntawamenya ushobora no gukuraho mu manager da abantu bakunze kuvuga ko social media ari iz'abakobwa cyane noneho byagera ku ziri kuzuye iminsi za TikTok what umuntu akumva yuko ni ikintu cy'abakobwa kweri wowe ubyumva ute buriya rero hari ikintu abantu maze ngiye kubona hari uko umuntu aba adashoboye ikintu akahita akikuraho akagiha abantu akavuga ye kiriya kintu cy'abakobwa kandi mu mutima wenda narashaka kubikora ariko byamunaniye akavuga ati biriya bintu n'iby'abakobwa nimba wikurira aka video ka TikTok kumva umujamara yazi ngo biriya bintu n'iby'abakobwa buriya bari mu biki nujya kuri TikTok urasanga abantu bakaze urasanga ba Derek urasanga ba Justin Bieber asanga ba Chris Brown ba Justin Bieber n'abantu bageze ku bintu byinshi bitandukanye kandi nabajamo rero wa wundi wumva atabishoboye cyangwa utazi ku acting bira nabyo ni impano ntago wapfa ku acting amagambo y'undi muntu wavuze gukora n'utuntu ngo bishobore rero umuntu umva atabishoboye akatangira kubana ngo ya n'ibyo abakobwa ngo n'ibyo abakobwa se hari igitsina kiriho wapi no kubana nge rero noneho yaba za Instagram n'ibiki ubundi hariya kuri Instagram ntago umuntu abagiye kwiyerekana cyangwa sinzi gushaka kwiyemera ku bantu cyangwa iki wo posting ifoto koko wumva ushaka kuyipostinga muri we bikurimo rero wa muntu uri kurebera muri angle y'ishyari uvuga ari akajama kirirwaga postinga kiyemeye ku bantu uwo nguwo nyine ari kurebera muri angle y'ishyari ariko hari n'undi uri kureba ya umusore nta kibazo bye abashaka kutwereka ubuzima bwe ni umwana mwiza cyangwa uko akakujyana ukundi kuntu bitandukanye nuko rero buri kintu cyose ni cyiza ariko biterwa n'ukireba cyangwa ni kibi gaterwa n'ukireba hari ikintu ukomojeho cy'ishyari yego bibamo bibaho ariko hari ikindi kintu kijya kiza inyuma kwifuza abantu bavuga yuko social media n'ibindi bitera kwifuza bikanatera ibijyanye na depression bitewe n'uko umuntu arabari bamwe muri abasta akavuga ati abako bafite ibi nange nkabyifuza iki akagira aniheba ese nibyo koko biriya abantu bifotozanya kuri social media nawe reka ngushyiremo biriya abantu bifotozanya kuri social media nibwo buzima bwabo cyangwa bahisha ubuzima bumwe
mugashyira kuri social media ubundi. Ngiye duhereye kuri abo ngabo babifata bashobora gucika intege. Buriya nakubwiye buri kintu cyose biterwa n'angle kirebeye. Hari umuntu ushobora kubona na postinze wenda ndi gukora tease. Ngo n'urugero kaita. Iwenda yararyamye. Eh kavuga nangirekano ka video kane motivation. Reka nange ngiye gukora kucyo abandi babikora. Hari umuntu ushobora kwereka ko yageze ku bintu ariko akavuga ati uyu kuba yarabigezeho nange nabigeraho. Akagutera motivation akavuga nimba uyu yaragize kuko nange ari ibintu byinshi ndabya kuri za Instagram nkavuga eh ujyamye nkabona umutipe akoza akantu nkavuga akantu kuki nange nagakora. Nkarebera mu buryo nyine bwa motivation singarebere mu buryo bw'ishyari. Rero wa muntu ushaka kukarebera mu buryo bw'ishyari cyangwa ushaka gucika intege nyine nubundi urazicika. Ariko nanone hari n'abashaka gupostinga agapostinga nyine wenda ubuzima bwiza gusa akenshi nyine nta muntu gipfa gupostinga ibintu bibi kuri za Instagram ni cyangwa hehe. Ariko burya baravuga ati nta wivuga mabi ameza hari. Urumva kandi ubwo buzima tuvuga ngo baba ngo bashaka gufakinga ntago tubizi kuko ntago twirirwana nabo ntago tubana nabo twebwe turebe ibyo tubona ibyo yaduhaye ibindi nayo biramureba sibyo. Rero wowe reba nimba postinze ari gukora ikintu ubirebera mu ishyari reba muri motivation bwa muntu nimba yaragize kuri iki kintu kinyi nakigiraho nayo bigutere gukora ikintu wabwira abakunzi bawe abakunzi ba Gasugi. Ikintu wababwira ni ukomeza kwambera kwanza tubanze twirinde. Ubu ngubu ikintu cya mbere kiriho muri iki gihe ni ukugwa muri muzima ukirinda ukavuga ati Mana umfashe iki cyorezo kizagende ndi muzima inshuti zanjye abo nzi nabo ntazi bakiriho niyo achievement ya mbere dukwiye kugeraho muri uno mwaka wa 2020. Ikindi nababwira dukomeze dushyigikirane yaba abafana ba Gasogi ndetse n'abafana b'umupira muri rusange yaba aho naciye naho nzaca naho amenya dukomeze dukunde umupira nyarwanda ntitukarebere ibintu muri angle negative gusa turebe no muri positive tumotive abakinnyi bacu ko buryo ufite abantu bakomotiva nayo gutera imbaraga zo gukora. Ariko iyo wirirwa abantu baguca intege si no mu mupira gusa no mu buzima busanzwe wumva nyine ibintu urimo atari ibyawe ukaba wanabivamo kandi buryo wari ufite impano. Rero duterane imbaraga wa muntu mubona uri hasi mu mutera imbaraga kuko ningira imbaraga kubera ko wowe wanteye imbaraga bizaba inyungu zacu muri rusange nzagenda nyine nyine ikipe yawe ubone ibyishimo nzakina ikipe y'igihugu nidutsinda tubone ibyishimo twese nk'abanyarwanda. Rero ndumva dukwiye gushyira hamwe tugasenyereza umugozi umwe tukareba icyerekezo kimwe twese.